Kuribo, hanyuma rero reka twirukanke dusohoke aho ngaho ukivuge kikopo. Twageze mu gihugu cya Uganda ubwo twasohotse mu Rwanda tujya ku mugabane Afurika, ikipe ya Villa Sport Club ikaba yaregukanye igikombe cya shampiyona mu gihugu cya Uganda, byari uburyo ariko se mudangaza muri cya kigande cyawe Villa ntacyo ivugaho, aka kantu rwose byari uburyo Villa itwara igikombe muri Uganda akuraga kubita mu kigande bibade byasanyunyo nge myaka gibadabiri nga Villa ngatetwara kikopo lelo ya kitute kubade kuri omukaga bibade byasanyunga linyi nyo kumane Uganda kwa wagizi ba Villa nga jogo bona badera inesanyu Villa Villa bantu bona bagamo mpira gwa Uganda gwenda zuka kandi timu yaba ugizia tute kikopo utangaza igikombe Villa urumva yakizanye mu ndege oya ndagira ngo bimbwire mu kigana Villa nako ni Villa yakizanye mu ndege oya ni federation ni fufa urumva fufa yagitwaye cyagombaga ari ikipe ya Vipers yari mu rugo hari ni ikipe ya Villa ku bibuga bitandukanye igikombe babigenje bati nerwana nabibagamba ruri ne ferwafa na iyo yagiye ni bagamba kwake kisabo te mukireta munyonyi ibugande nuko nabikubwiraga nabo ngiye bisubira mu kigande biranda bikusabira gafa oya umva ndagira ngo ferwa bisubiramo mu kigande igikombe mu bugande bakizanye mu ndege yabwiye ferwa fujo oya bibwire mu kigande Uganda waba the final waba the runa kuwa rusembayo olwo kumenya timu ejatwala ligi ekikopo ne bakisa mu nyonyi gaki enyonyi ngeri ku kisawe kyenyonyi egamba nagenda twala ekikopo uri ekikopo ne bawuli anti no virewe ekoze ewi ekoze win hey. Ne bakireta ne ku kisawe kya Villa ko Omoni stadium ne bakitusawa bawugize ne bakiraba ekikopo ne bakireta tiyeri ekiriwe tiwa ju kigamba tugende wa Vipers wali entebe ena awe badeli e bakigende mu town Omoni stadium MTN ku kisawe kya wade sambira bagenda kuulira so nazibadde zigobye Vipers egobye ne Villa ne goba ayiko Villa ne gisingisa point emu yakikopo mu ndege ekikopo ne bakireta mu nyonyi enyonyi ne kira ku kisawe abaguzi na bavuna ekikopo bise ku balabe video bagenda bila ba urabishaka no mu Rwanda no mu Rwanda tubivuge none mu kinyarwanda igikombe cyaje igikombe muri Uganda bakizanye mu ndege igikombe nubushize kuri Kiyovu Sport na Rayon na Apple zihanganye Rayon Sport Kiyovu iri muhanga urumva ikindi kindi je na Apple igikombe bagomba kuwagishize mu ndege bategereje call ariko nejo bundi nuko nagukubitwa kubise tubangura igikombe cyakira ahantu hatatu cyari muhanga cyari kuri Pele Stadium ni Nyagatare igikombe kigomba kuba kiri mu ndege original witu gitarutsa vwa ngo cyari Nyagatare match y'icyo yabereye nuza ni oya nareyo cyari gihari kandi nareyo yakindaga he Nyagatare na Sunrise nwaji hey kandi pe naragiye mu modoka kirimo nubanga rero icyo gikombe ferwa fa mutaza ni ibikombe bya pirate igikombe kiba ari kimwe ni original ni burayi Manchester City turakibuka yagi gitwara ku munsi wa nyuma nejo warakibonye bose bakizana mu ndege urumva ne bushye cyagi kubitego ya cha Ferguson ikubita bakunda gwero abana umunota yanyu bameze nabi igikombe cyari mu ndege mu kirere indege yivuga ati ngo niye kikopo munyoni kikopo munyoni twari kikopo munyoni ngeri wagure helicopter urashaka ko na mu Rwanda igikombe kizajya kiza mu ndege abantu bavuga ati irakizanye cyane bagase kiragi Nyagatare yiti cucu buka indege ugendera amasegonda ngahe ni vuba ibwire biri kushiwa cy'indege protocol irimo babatoto beza ariko reka no kuvuga buryo ushaka no kubitegura na burya indege ni nakantu gashyushya burya na peri yagomba kukimanura mu ndege ejo bundi kano ka indege kacu abafana bategereje bakabona Jimmy Gatete arakimagara mu ndege kimanukanyara mu ndege Uji mbona sayanga ahubwo ibi bintu abagande bakoze nibyo muri Tanzania Diamond na Haji Manara Simba Day abona ngatwe hano ngatwe yipareka mu kibuga sibyo cyaje yipareka ku Rwanda nubundi uze kubireba natwe hano dufite ikibuga cy'a synthetic witimanuka ikazi gaparika Maria bahita gikora protocol yihuta indege ihita igenda bayicyemera abafana bayireba bavuga ati indege ikizanye umupira ni spectacle ariko bacu bagundira udufaranga none se Uganda fufa ifite ifaranga biturusha
ikibujo zangitangwa ina amafaranga champion rwandi kipi twara ariko ko bagarurira ha mafucucu ya vira abantu barebe buryo abafana bari bameze abana bejogo lero kati bali musanyu linji kwa Kampala bona bade bayimba yari agenda eh sibari beshi cyane bakizigenza bayo base bayitoje bari bakinyemo bari bamujibuka solo wabuze umubona kuri atanga interview avuga ati kipe yacu amateka atukuzuka kumupira kwabagande kuragarutse urumva tukeneye na express kugaruka ku Rwanda muza mahanga ibintu nkibyo nibyo bigize umupira ikipe nkingi ukomeye niyo nizo ziryoshye umupira Dennis Onyango yari yamvuye muri South Africa aje kwakira igikombe Micho Martin wagiheruka 2004 eri aje gushyigikira umuseribe mugenzi we bareba indege ikimarukana eh shafoste kano kano yugumbe gwakata tukagashira kuri cano bantu bose babona ko igikombe kiravuna urumva cyane igikombe kirananirwa baragitwara rero ubwo byari byiza kuri bo reka nzite dukubita tubangura eh maze ubugande bibyishimo cyane maze tubaferesa nyine natwe tubogaye ati rwose kuba ikipe yanyu yaheruka ku Rwanda muzamanga kera cyane ndetse no mu Rwanda aherukaga muri 2013 ubwo yazaga gukina igikombe cya RPF twizere ko ejo muri 2015 ishobora kongera ikagaruka ikaza katwereka umupira wa Vira Sport Club cyane kabisa so nibyo ngibyo rero mu gihugu cya Uganda tukubita tubangura